bananutse cyane bafite inyota bashonje na mukotanyi zabo nuko ndabarambwira ati kadogo humura kuva uyu munsi ntabwo tuzongera kugusiga baduha ibinini baduha za biswi wariho ukavuga ku kwabo bantu ntibabanishije abandi koko birashoboka bakenye dutenge twagira hano ku mukingo nkananirwa kuzamuka ni nayo mpamvu ubundi kotanyi baranteruraga bakanyuriza umukingo twagera aho turi bumanuke urumva nari mpetse umwana inkotanyi imwe ikamanuka ndazamuka umusirikare muha ukuboko ngezemo hagati ko hari utuntu bari baracukuye abantu bacukuraga umwobo bazamukiragaho tuzamukiraho nari muremure mfite amaguru maremare hashize iminsi mike rero abantu bari bahashiriye tujya kubona tubona inkotanyi ziraje numva rero ubwitange bwabo izo mbaraga zabo ntabwo wabonera ikiguzi mu by'ukuri ariko twakijijwe n'abasirikare b'inkotanyi kagame se yadukuye ahantu mwabona inkotanyi zadukuye ahantu hazwi n'imana no kugeza kuri uyu munsi murumva ese nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utari ico nta handi ni kuri YouTube channel ya Intsinzi TV. Intsinzi TV irashimira abakoze subscribe inashishikariza abatarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda kwabaye nk'icyumweru abafaransa batangiye kujya bagenda bica abantu bagafata nk'umuntu w'umusore nkawe bakagufata bakaza bagushyira mu igunira bakaguhambira neza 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 bakaguhambira bakakubwira ko bakufatanye ikintu kandi uri umututsi wari urokotse bakaguhambira barangiza bagafatanya ibirenge bakaguteramo inkota ubundi bakagushyira muri rya gunira bagafunga neza muri ya gunira rya mu misumari bagafunga nk'uko umuntu afunga bagushyira mu ndege bakakujyana umbaga bavuga ngo bajyana muri Nyungwe ngo bagiraga mu Nyungwe bakarekura uko nabyumvise hashize iminsi mike rero abantu bari bahashiriye tujya kubona tubona inkotanyi ziraje ariko tunahageze ndabyibuka abantu bamwe bari barasuye inkotanyi muri Senide mu gihe cy'imishyikirano y'amahoro batangiye kubona abantu bambaye imyenda y'utubara duto duto ya gisirikare n'akagofero kareba imbere atangira kuvuga ngo ariko nyamara wasanga ziri ari inkotanyi ku rundi ruhande bakabonamo abantu bambara ingofero zisanzwe z'abaturage n'inkwe tukabona ntizisa n'imyambaro kandi twari tuzi ko ingabo zo kwa Habyarimana zambara kompera turavuga tuti ziriya n'interahamwe zajijishije ariko agatenge inkuru y'agatenge ni inkuru nshyashya y'uyu munsi wa none abantu batazibagirwa agatenge ko mu ijosi n'agasura n'agataye ntabwo twareka kubivuga muri kino kinyejana kuko nabo bakarebagaho ibyo nabyo byaturemye icyizere gikomeye ko abantu dushyikiriye ashobora kuba aribo twashakaga zaje zigabye ibitero y'inkotanyi ziherereye bararasana ingabo zineshejwe zo kwa Habyarimana zisubira ikabuga yari itaravamo uko twumvaga amasasu uruhererekane bamwe barasa baturuka mu cyerekezo cy'umwandi mu kindi twarabanje turahagarara nk'abantu babaye mu bibazo turabanza turahurika ngo twumve neza ibyo aribyo tumenye ariko ntitwari gutandukanya imirasire y'izo mbunda ngo tuyimenye tugira ikibazo ngo mbese turamenya duhinguka mu bahe none twahinguka mu bo tudashaka nabo batadushaka bakatwica kugira tuzamenye icyerekezo kirimo inkotanyi mu by'ukuri twaravuze ngo imana yonyine niyo iri butuyobore tukibasuka mu muhanda hari bamwita suriyetona Michel icyo gihe yari suriyetona nubwo bashobora kuba ageze nko kuri koroneli aba yatubonye umusaza bita Maurice niwe wahindukira aravuga ati duhu
adutungira gatoki tido uranyinkotanye mu byukuri twese buri rero ikintu kibaho kinamiza mu bwongo abagore twari turi kumwe bo bahise bicara bibwizeye ko ngo birangiye aho bari bageze birangiye kandi ntitura confirme ngo tumenye neza koko nibarizo bo bahise bicara bumva ko mbese ako kanya urembara remba kandi bari bazima turasohoka dusohokana ubwoba turagenda tutazi neza aho tugiye hanyuma nyuma tukimara kugenda urugendo rugufi cyane hagati ya metero 300 na 500 mbona imodoka ya gisirikare ziriya z'amakamyo irahagarara ihagaze havamo umwana w'umuhungu w'umusirikare umusore hanyuma ndamubona ariko sinamenya ko ari inkotanyi sinabimenya cyane cyane n'ubwoba amaso yasaga n'ayahumye mubonye mu gihunga cyinshi numva ashatse kumusuhuza ndamaze ntibite arambwira ati ni byiza mbese nti hanze hameze hate kandi ubwo nari nanahageze ati hanze hameze neza ntese inzira ziragendwa ati ziragendwa noneho nkamureba nkabona arasa nk'utumva icyo nshaka kumubaza ngeze aho noneho ndafungura ndamubaza ntese nta ntera hamwe ziri mu nzira bananutse cyane bafite inyota bashonje na mukotanyi zabo hanyuma aranaseka umwana w'umusirikare aranseka ati z'amarereza rugezemo kera ati noneho uravuga intera hamwe ati nta ntera hamwe zihari ati humura arampumuriza araduhumuriza ati nimukomeze mugende ati abandi icyo gihe abandi bari bari muri Saint André ati niho abantu bose twabashyize twabahurije namwe mugiye murabasangayo icyo gihe noneho amaso yanjye akunda arahumuka menya ko maze umwanya mvugana n'inkotanyi ndishima twumva turishimye dufata inzira turagenda turihuta kuko twari tuzi neza aho tugiye kandi tuzi nabo turi buhasange ikintu kimwe nabonye nkomeza kwibuka iminsi yose abantu bari muri Saint André bari bishimye cyane ariko nanone ukabona bababaye byari ibintu bivanze ukabona ko bishimye kuko batazongera gupfa kuko babwiwe ngo muhumure ariko nanone ukabona ko bababaye kuko hari benshi bari basize inyuma hari benshi bari barifuje kubona iki gihugu batakibonye bari babizi neza ko babasize inyuma nabo basirikare kandi uko batuhumurizaga wabonaga nabo rimwe na rimwe bakeneye guhumurizwa kuko nubwo nabo bari bishimiye cyane ko igihugu bakirokoye ko ari uwo barokoye ariko nabo iyo barebaga wabonaga ko bafite agahinda hari ibisirikare byaruciye iruhande twumviye kwihuta kocokocokoco birukanka ariko bagizwa n'amaguru ubwo tugira agahinda avuga ati nimushimire imana inkotanyi zatsinze byarangiye mu gihe gito tugiye kumva twumva kayumba hariya bose bayigose barasa tumwe twabuze ati jya kuturebera atari abasigaye bo kwabera imana dutera neza agenda yirukanka aragenda agezeyo bahita bamubona baramurembuza agiye atubwira ati ni inkotanyi reka inkotanyi ni ukujisha ashaka kugira ngo batumare ati nizo nizo banyura bambaye bate ntibambaye imyenda itari imeze nk'iyo Habyarimana ntabwo ati ni ukujisha ntitujye tugende ambwira ati kandi nabonye umubyara wanjye bigahana ntabwo nta kibazo ko arabwira ati ngiye uzane n'abandi turazamuka tugiye duhura nabo mu ishyamba umuntu wari unegekaye ahita aremba turaheka baduha ibinini baduha za biswi wariho ukavuga kuko abo bantu ntibabanishije abandi koko birashoboka bakenye udutenge tubona abasirikare barimo barakandagira tuvuze induru twishe noneho birarangiye baraza badukuramo noneho ndababwa ntega ntabwo nshobora kugenda kubera ko umukecuru ubundi yajyaga azana ibintu ngo byitwe nyabarasanya akanshyira ku kuguru akongera agasubiranya ariko hacyasamye byaranze gukunda noneho
umusirikare umwe araza aravuga ngo ngose ngo ufite n'agahinja afata akana kanjye aragafata nanjye afata umupira yari yambaye imbere awukuramo akuramo icyo kintu cyari cyaraboreyeho cyari gipfutse awumpfukiraho awunshyiraho neza baramfata bangezaho bitaga kuri trafiporo mbere I Nyamirambo aho trafiporo yari iri kuva rero mbarira uti inkotanyi wazibonaga gute twazibonaga nk'abantu b'abagabo rwose barwana barwanira igihugu cyabo barwanira gutaha barwana batavuga ngo baricana bajaga imibereho yo kugira ngo basubire mu gihugu cyabo nicyo gituma numva hari n'iryo zina babize inkotanyi bakotana kugira ngo batahe aho n'ahantu nahuye n'inkotanyi naho ku iposita mvuye ahantu hari kuri letere nagiye kugira ntambona bavuye mu modoka barasimbutse baguye hasi bose icyarimwe noneho barambaza bati uvuye he mvuye ku gikongo twajya gutabara yonde nti nawe abana ntibarapfuye bose ni kintu bambwiye barambwiye umwe yazanye igitenge hano mu ijosi arakimpa undi azanye igitenge undi arambwira ati ngwino gake ampane binyingiza hirya undi bampane ijipo ndabyibuka hari ku munsi wo ku cyumweru mu gitondo mbyutse mbasekaye bari bari muri icyo kigo ndababura nta n'umwe nahabonye bamaze guhunga igihe nkikerakera ndeba hanze hirya no hino mbona abasimbutse ikigo baguyemo imbere babiri numvise umwe avuga nk'ikigande n'isinzi kimenya ari ikigande mbona undi araje mbabonye ndabasanga nk'umwokabyaramo bambugishije ndabizi iwacu nta mafaranga twigeze dutunga kuriya amasasu mumbabariye igihe nabuze ubuhungiro ni mwamuzi imana mugakunda imana mwambabariye mukandasi ubwo ngubwo ntacyo bansubije bamfashe akaboko banjyana munsi ya kiliziya barambaza ati se humura tubyize ukuri huma twebwe ntiturabicana ko hariwo nabonaga bugikara cyane se biga n'inkotanyi za zivangavanze simushira amatsinda nuko noneho tubyize ukuri hari abandi bantu bari bari nanjye kumwe n'abandi basirikare abasirikare bandi abasirikare b'igihugu mumva narindagiye ntibazi ibyo bambwiye barampumuritse none se bagiye ntabyutse nababuze sinzi iyo bagiye nimwebwe nari mbonye mbona ko ibyanjye byandanjyanye mbabare ndi kumwe na muramukazi wanjye n'utwana twanjye bafungiyemo hariya mumbabarire mugende mutwicire hamwe imana yo mu ijuru yonyine niyo izabahemba kuko nitwicira ubuzo imutubabarire muturase twebwe ntabwo turabicanye nanga kubemerera baramumuza ngo nawe ujya kutwereka n'uwo muramukazi wawe nagiye kumubereka nkabawe kuko afite uburanga bwiza namwihanije n'ikindi gihe nujya wumva winjiye ibyo wipfuka mu maso ntukipfukure dore ko bari bararamutemaguye baramugize ibisebe cyane bari guhita bamenya icyo yazize kandi byariho bitinyo nta kuvurwa nta kugira gute kandi yageze ngo mpfukure none ga ya masezerano nga kwipfukura ntomboye ambaza uwaho havuka ndamubwira nti wabo yavukaga nyakayaga ngo kwande nti kwa gusitini rugumiriza ngo musaza we manwe munyengaro cyane we munyengaro baramwishe noneho yumvise tuvuga musaza we kuko yari abatse wanapfukuye gatoya ariko nawe ntiyamumenya ko ari inkotanyi ntiyamenye ko baturanye amunsi kubw'amahirwe yanjye igihe umutima ukigishaka ku buntu ntishitikanya ntazi ko ari inkotanyi cyangwa ari iki ndasohoka numva mwasimbye ahantu hari ikigega cy'amazi mukubise amaso mbona n'uwitwa za kamita twari duturanye ahantu igakamba nza kamita twanabanye kwa padiri yari yajyanywe na musaza wanjye mu nkotanyi nza kamita uracyariho undi ngo ndi ngo ni muhungu we ngo ni mu gipfuye nasanze yego bari mu bigero binyuranye hariho abo wabona ukabona ari abagabo b'ibikwerere abandi ukabona ni abasore b'imigirigiri bo mu myaka 18-20 aho ngaho
abana bagifite imbaraga bafite ubushake koko bwo gutaha mu gihugu na cyane najyaga nabarebaga nkavuga ngabo nibo birukanye bari abagabo b'ibituza bunda by'ibifaru bikini abo izimpinja nizo zigatsimbuye ahangaha ubwo rero ariko nange nagiye rukwiyahura mvuga nti hakunya ngo banteme banemeshe mupanga reka ngende banyirasiri ngeze musanga mbona ngeze kwirebero hakunya ngo ubyo kibandaza mbona bavuye mu myobo bavuye mu myobo batemu tugane batyagarara nohagarara intaga muntu yifite urumva ndayibereka aho patisha bati ntacyo kibaye urabyumva ndokuka gutyo iyo nterahamwe rero imfashe muri uko gusigana no kurira kw'abana byatumye inkotanyi zitwumva agiye kumva numva umuntu umwe arakoroye haruguru mu gihe twese tukireba ukoroye njya kubona mbona umwe aturutse hepfo undi aturutse haruguru batugusa ari nk'abatandatu noneho umwe muri bo ati wa mugabo we urashaka iki kuri uyu mugore ariko umugabo akibabona ahise agira ubwoba bwinshi noneho arandekura ariko yibagirwa ibyo yikoreye ku mutwe aratengurwa rwose ku bw'ubwoba bwinshi noneho bya bintu yikoreye bituma byikubita hasi noneho byikubise hasi nyine baramubaza bati urashaka iki bakomeza kumubaza utubazo noneho rero umwe muri bo aramureba ngo we ngo ugende ngaho ugenda ubwire ibindi wanya aho turi noneho ashatse nko kugenda ngo uko utatwaye ibintu byawe se noneho umugabo asubira inyuma agiye kunama ngo atore bya za nyanya ishati yari yambaye irazamuka izamutse hano kuri porte sentire hari hariho grenade noneho basirikare barabayibonye baramubwira ngo we nguri interahamwe ntegoya ngo ntago ndi ntago icyo ni igice ufite abura ikintu avuga noneho umusirikare umwe aramubwira ngo mumureke agende ngo ikizima ni uko atisha aba bantu noneho araterura yasubiza ku mutwe aragenda umusirikare umwe aramubwira ngo nguruka singuruka ngo ubabwire aho turi ubabwire ko aho turi ariruka ageze hirya noneho umugabo umwe arambaza ngo koko se madamu ngo wowe urageze ndamubwira nti rero ngewe abantu banjye bashize kandi yarapfuye mpamuna nuko muri iyo minsi yose nta marira nari mfite uretse inzara gusa n'agahinda n'umubabaro inkotanyi zimaze kumfata kumbaza aho njya mbabwiza ukuri nti kuba imiryango yanjye yose yari yashize nkaba narisigaye muri kuraruje njyenyine bazaga bagatwara abagore bakabajya kubabahoza abo bica abo bagize abagore numvaga nta buzima mfite bwaho niyo mpamvu njye narinje kubashaka noneho niho natangiye kuzana ikintu cy'agahinda n'amarira noneho umwe arambwira ati rero ntabwo wakomeza ngo ugende reka tukujyane tukwereka aho abandi twagiye tubashyira noneho ko nibwo tuzamutse ntangira kumva mbuze imbaraga kandi ubundi nageragezaga nkagenda noneho turazamuka igacuriro rero hari ibintu bari barashyinze bimeze nk'amaterase twagera hano ku mukingo nkananirwa kuzamuka nyamara ni nayo mpamvu ubundi nkotanyi baranteruraga bakanyuriza umukingo twagera aho turi bumanuke urumva nari mpetse umwana inkotanyi imwe ikamanuka igafata igiti ikampereza indi ikamanura amaguru yanjye ikashyira ku rutugu ikamanura na cya giti ngishinze kugira ngo tudahirima noneho bari bahaye isukari ubwo umwana nawe yaratangiye kujya ndega ngo namwimye ibiryo akajya kubwira abo bagabo ngo mama yanyimye ibiryo noneho baragenda bazana isukari baramuha
byari birangiye kuko ubwo bari bahagose bari bagose ikigo ndetse abasirikare bamaze kugeramo umusirikare yarampagaze hejuru rwose ikigaragara yari giye ari guhera intege yari buherewe kuko yarampagaze hejuru turi kumwe duhanganye turebanye igihe nyine mu mwiteguro wabo twe ntituzi ibyo ari byo noneho ngiye kumva numva bamarayika mu kirere amasasu y'inkotanyi yarandebye mu maso nanjye ndamureba tuvumva amasasu twese kimwe ariko bari bayanse ariko twe ntayo twari tuzi nuko ubwo yarirukanse antaho ngaho antaye aho ngaho n'abandi bose n'abandi basirikare bose bari binjiye mu kigo bariruka birutse rero tuba dukize dutyo ntabwo zahageze uwo munsi nto rero hashize nk'iminsi nk'itatu baremesha inama aho bita indaho nyine aho ngaho iwacu ku mashuri yari ahari arababwira umuntu wese ufite umuntu yagiye ahisha ngo namubazanire ngo baramushaka icyo gihe nanjye umusaza Andereya ubwo nyine yabwira ati nanjye mfite umuntu mu rugo nahishe yaba afite n'undi mukobwa yari yarahishe ufite ishuri yaba afite abakobwa babiri yahishe babaga mu rugo yaratujyananye rero tujyana ngaho indahwe si kuba tugeza rero bamwe ngo niyitahire aha turahaba tutahaduye icyo kwambara tujyana aho umuntu bahimuhereza buri wese akenda ku itariki 24 bakimara kutuvumbura wahakanye amashokoro nawe bahise bamuvumbura banamwicira aho ngaho noneho rero ngewe nk'umwana muto nk'umuntu utekereza yuko abazimu babaho mvuze induru cyane mpita ngira toroma yanjye ntaho yabaye mbona yuko abo bantu batariho atari bazima noneho ubwo bakagenda bankurura bansanga nanjye nkahunga ngenda mbahunga ndirukanka ndahunga nsubira aho twari twaraye noneho rero abantu babonye ko nshobora kuba mfite ikibazo cy'ihungabana bahamagara abasirikare barababwira bati wa mwana twababwiraga buri gihe witwa Karori yaje atari ko ntabwo ashaka kwegera abantu turajya kumushaka agahita avuga yuko kanaka yapfuye nuko abasirikare baraza barantwara baranjyana banjyana imbuye bangeze imbere y'umusirikare wari bakuriye noneho yitwaga Kabera kapiteni n'umugezi imbere numvaga ko ibyo ari byo byose azi impamvu bansize cya gihe banjyanaga kubonana na Musoni na Kanga mubaze n'amarira menshi cyane mbabaye mubaze impamvu bantaye kandi bari bambwiye ko baje kundokora nkarinda n'iyo ngo muri bose nuko umugabo yanditse yambwira ati kadogo humura kuva uyu munsi ntabwo tuzongera kugusiga izi ni inkotanyi kurisobanura no kurivuga bitera uwarokotse jenoside kumva yakwicecekera hari akagira atya gusa akavuga ati mana ni wowe ubizi inkotanyi icyo twazibwira imana ibaha umugisha gusa inkotanyi yambere wabonye imeze ite yakubwiye iki byaranshanze kuba nabonye umuntu wambaye imyenda ya gisirikare ariko idasanzwe ntasanzwe nzi mu isura ya gisirikare ubu yari yambaye ya imyenda ifite uturongo duto mukotanyi hanyuma akimara kungeraho nagize ubwoba bwinshi ariko arambaza ati se uri wenyine ndi jyenyine nta bandi bantu muri kumwe ntabo ugiye hese ndimo ndahunga urahunga iki se ndahunga amasasu none se kuki ugenda wenyine ngewe rero mfite ikibazo ntabwo nshaka kubonana n'abantu tuziranye cyane kuko mfite ubwoba bw'uko bahita banyica n'iryo jambo namubwiye ahari nawe nk'umuntu mukuru yahise yumva urwego ashobora kuba mperereyemo niko kunjyana noneho
keza aho bari bari amazi ukuntu baduhaga amazi ashyushye ukanywa utuzi dushyushye buhoro buhoro imbaraga zigenda zigaruka ku mugoroba wo kuri uwo munsi rero tariki ya 13 nibwo inkotanyi zageze I Kayumba bya bindi abantu bumvaga mu matwi kenshi ukumva ko urusaku ruje amafirimbi cyo ukumva ko ari intera hamwe umuntu umwe wo muri twaza yiruka nkati za nkotanyi ziraje ya ideoloji ya kera yabibwe mu bantu bumvaga ko inkotanyi ari ibintu by'ibikoko bifitwe amatwi y'ibikobokobo bifite imitwe itari nk'iy'abantu ari nk'iy'ibikoko dusigara twibaza ubwo se n'abantu cyangwa n'intera hamwe ahubwo zihinduranije zikaba zije kutwica ariko ko nta bundi buryo umuntu yari afite yaravuze ati ntacyo zibezo zibintera hamwe zitwice turangire n'ubundi umuntu hari igihe yabaga amaze kumva naniwe n'ubuzima buhazi zibi nkotanye turaba tugize imana turaba turokotse iby'imana ikora dusanga nyine nizo twarirukanse twese tugaruka mu ishyamba dusanga nizo ubona n'abantu ubona ni abantu bafite ubumuntu umuntu akakwakira babaga bifubitse utuntu tw'udutenge bashyizeho n'ingofero n'itoroshi umuntu akakwakira ati humura ubu noneho ntugipfuye kumva bene iryo jambo uziko uvuye mu muriro uziko ejo wagomba kuba uri bwicwe ni ibyishimo ntagereranywa n'ubuzima ntashobora gusobanura umuntu yabaga yakiriye mu gihe watekerezaga ko ubuzima bwawe bwarangiye hanyuma kwa umuntu yari yaramenyereye kuvuga gake yavuga ngo utaza kuvuga cyane wenda intera mwe zikakumva zikakwica njyewe n'uwo nabonye nabashe kumva nti gerageza uvuge gake nyine batangatatu rasa ati natwe mutwereka ahubwo atari kubu ntimwongere kugira impungenge ubuzima burabonetse barahamagara bati yemwe umuzima yakwitabye muzizwi rituje Sefende arageza aho nawe aravuga ati niba harimo umuntu nzi cyangwa muzima yavuze nubura amaso ndabareba mbarebye bati kadogo bite ni byiza uri kumwe nande ndi ngenyine atabandi nta numwe muzima aturimo aha wenyine nti barambwira ngo nimbanze mfate umwanya nduhuko mu mutwe namaze mu minota igera kuri 45 bakihagaze hejuru nkiri mindani bambaza ibibazo ndi hejuru y'abantu ubwo urumva barazaga ari abantu benshi batandukanye abanyamakuru abantu bafite imbunda z'imisada mbona barushye noneho biba ngombwa barambwira ati noneho zamuka bati usanzwe uzamuka nti bashaka kumpereza imigozi ashaka kumpereza umugozi ngo nguzamukireho ndamubwira nti ngewe reka nkore kuko nusanzwe nzamuka ati usanzwe uzamuka nti ati ngaho uzamuka ati nta kintu cyawe ufitemo ndabwira ni ibitoki ati ni ibitoki byihorere ndazamuka umusirikare muho ukuboko ngezemo hagati ko hari utuntu bari baracukuye abantu bacukuraga umwobo bazamukiragaho tuzamukiraho nari muremure mfite amaguru maremare ya ndabyibuka nambaye akantu k'agashati kari k'umutuku n'agatiriningi ngo baramfata banyicaza aho ngaho babanza kubanyereka abaganga twagiriwe amahirwe yo kubona ingabo za FPR zadukoreye ibintu bikomeye zadukwiye Kabgayi ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu mu mateka iyo tariki ntijya yibagirana saa tanu nka saa yine cyangwa saa tanu baza nimugoroba bagenda muri uwo muhanda navuga ngo isazi zatumaga hejuru yanjye nizo zatumye inkotanyi ziza kureba ikintu kiri aho ngaho kuko ahantu hose nari ndi hatumaga isazi kuko nari naraboze umutwe waraboze ahantu hose narabaye umunuko baraza baramanuka bakimanuka bahita bagera mu Masaka mushiki wanjye barababonye amaze kubabona aravuga ati turapfuye twumvaga ari intera hamwe kuko twari tutarabona inkotanyi
kandi twebwe twumvaga nitumara kubona inkotanye tuzabona inkotanye zifite amatwi manini zifite imirizo nicyo kintu twari twiteze mushiki wanjye maze kubabona babwa ngo muri inkotanye baramwihorera cyo njye atavuga ngo turapfuye none baramuga ati ni inkotanye bahita bamfata bamaze kumfata turazamuka banshyira mu gitenge bamaze kunshyira mu gitenge bampambiriye mu gitenge bampeka ku rutugu tuhita tuzamuka kuko iyo tubibutse uburyo bamanutse uburyo baje uburyo bari bananiwe uburyo wabonaga bashonje bari abana bato ubona bakiri bato uyu munsi iyo ndebye abasirikare mbona bafite imyaka myinshi ariko abo bana b'inkotanye uko basaga uko banganaga byonyine taye yabo uravuga uti uwiteka ni wowe ubizi ni wowe wabahemba turabashimira imvune bakoze imvune bagize ku rugamba baza kutubohora baza kubohora igihugu baza kudutabara ni ukuri nta gisigo gihe nabona mbatura kuko nzi ko abarokotse jenoside abenshi ni abasizi uryo uciyemo ibintu byinshi biguhindura n'umusizi ibisizi ibisigo babatura iyo mbimvise ngira nkunkoma amashyi kandi inkotanyi bato batari gito abahungu n'abakobwa beza gusa ikindi nakongera kuvuga ni uko abasize ubuzima ku rugamba nabo turabibuka kandi amaraso yawe yamenetse tuyaha agaciro cyane bajaga nabo barya baje kugira ngo ibyo batuzane n'ibyo byari bibatunze bazanye imikeri mu mifuka akaba ari two natwe bahekenye bakora mu mifuka y'amakoti ariko aho badukuriye ibyo bintu byaturamiye nibo bahazi ariko bagiraga bati nk'utunyobwa imikeri yo mu ishyamba nabo bari barapfuye gahe ntugire ngo bari borohewe nabo ntabwo baruhukaga bari ku rugamba barwanaga impande zose ntibaryaga nabo ntibanywaga ntibicaraga ntibaruhukaga urumva hari n'ikintu yewe ku giti cyanjye njya ntekereza iyo tuvuga ngo turibuka ngo abaje jenoside twibuka jenoside njye nyamvuga ko dukwiye kujya tubifatanya no kwibuka abana baguye ku rugamba rwo kubohoza igihugu no kurokora abantu kubera ko nabo ni jenoside bazize kuko neza ari nabo barasiye hano Nyamata b'abasirikare baba bihishe abandi babataye bahunga bakamurasira nk'hano Nyamata hari abo barasiye aho ngaho ku rufunzo hari abo barasiye Rwabusoro bambuka bajya i Butare urumva se abo ntibaze jenoside numva rero ubwitange bwabo izo mbaraga zabo ntabwo wabonera ikiguzi mu by'ukuri njyewe ubwanjye kuko ni ibintu nabyo birarenze birarenze twabonye ibintu se Kagame se yadukuye ahantu mwabona inkotanyi zadukuye ahantu hazwi n'Imana no kugeza kuri uyu munsi murumva yakijije abantu yakijije u Rwanda yakijije abandi abo yasanze barapfuye ariko abo basanze barabarokoye barabaramiye barabakijije se uretse Imana yonyine Kagame twamuhabwa n'iki nkundeba ntawucitse ukuboko ngira ntawucitse ukuguru ngira aho nashatse aho navutse bamazeho urumva ariko se Kagame ntiyankirije kubumpande se ko nta ntera hamwe ubu nakubwira izaca kuri Kagame ngo impangare undi se numeza ati undi se nusati tawe ntawe ntawe nta ntera hamwe mu Rwanda ntayo Kagame arahari n'Imana n'inkotanyi n'iz'amarere zirahari narazibonye naramubonye simubwirwa simubarirwa urumva ntawe ntakabeho
uwo ntakabeho mu Rwanda umuntu ntakabeho I think the measure of our success is not here on how much ground we have captured. It also may be measured in terms of how effective we have been in even destroying the government troops.